Inimeta, imeta, ça c'est la vie. Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Kandi yaranabizi ko bafite iPhone nasanze bari kumwe bari kuyirebana. Uziko ko wayibonye. Na Yesu. Nayibonye iPhone nini. Araye buretse buretse. Buretse arambona. Umva. Buretse arambona. Eh? iPhone nanjye ubwanjye nayigira. Amwana nanjye nasi ko mbona abantu. Koza kanaba. Hello. Como onde vai na? Hey. Acomodei muito.
Mutore nibe namwicayeho. Mutore se mukuremo. Akomeye. Nukuri gituze. Mimi. Koko mama ajye atuze. Hm? Atuze se so uje umurira muzamu kumubwira ibintu byinshi. Ntandaje. Anaseka. Niki gishekeje? Mimi. Useka. Iyi generation turi mundi nawe. Niyo kuza ugaseka ukambara neza ukuvukiye ku mutima. Ntabwo ariye kugenda wibabarira abana. Mura mwana ni mukuru wawe. Kwikuza tukagera twekura movie ni mugoro wa tukaje gusangira tukamenya ngo twagira anniversaire abashito internade. Nawe. Amatikwe bacecu nawe uje kwinjira muri umwana. Bucecu ni nyina wa nyoko. Eh, wiyame. Ariko mama. Mama bibi uzi ibintu uri gukora mu. Wihora hari kubwiza kuri. Uyu mwana uri kumwe uri kumwangiza. Mani Mavin. Biboro byari mu rugo noneho ikintu bimaze kumera. Ntabwo mukifite amafaranga yo kwishyura. Mani witutaruka ku bintu by'amafaranga. Wewe buri gihe uzi ko duhora duciringa ku bintu by'amafaranga gusa. Yivuze ngo mu rugo ntabwo uzi ko bimeze bomba mwaburaye cyangwa ntabwo mwabonye yo kwishyura. Happy man. Nyine mani ni bijyanye n'akazi kanjye ko byumva. Bakwirukanisha bakwirukanye barakwihanganiye wallahi urumva nge na nuna ko uje nkakubwira man se ko umuntu ufite agahinda nanakumenyereyo cyane yagurukire ni gende niba udashaka kunyuma nse nge nago wenda nze ngo tuganire muhira ibyumvira ukomeza nyine na aho ndigomba kubibwira man nyine tu zira mukobwa ania karaka baby nyine kinzo je biboro byo nge none ubwanje nge ubwanje none bitanje no kuntera ubwoba Ego mwenye amba yuza. Uja mwani. Ikujira gulicha umu baby. Ngaje kuona nga wanafashko nibi jini. Ujia umba. Ngaje kuomba humvari mchumbo wa njini. Humvara sakuja. Nga wansote niruka. Hariko. Ujia bujia wa sanjine kubimenya. Haraga hongu kamazimi iti mwani kakazare ya murugo. Kinzove. Kandura vizi kamimu kazi wa amae. Nukutajira wa hongu binjira hara waje gutereta ani. Mbanyi nubugomba kuku. Ugucunga nyine tu bose bamuteye inda hariya siho bakeka bwa mbere wende ibyinda tubyorere mane ko gahungu kanci urwaho karinjira gateretania none ikibazo mfite nuko ibyo bintu byose by'ibigini biri gutera ani biri guterwa nako gahungu bose ushingiye kucyumva ngo uwo mutipe niwe umutera ibigini cyangwa nuko udashaka uwo mutipe kuza kureba ani mane ejo kundi barasomanye Nuno basomanye. Ani aragenda hira umwuka, ibigini biramufata, bifatisho sibirajwigiriza birajwigiriza, areba akanura umweru, subize gukanura umweru. Kureremura nyine, arakanura umukaro ugenda haza umweru gusa. Nuno ani ambi mubaje warambira ngo none yari kumwe nako gahongo. Ajya kumva nyine ibintu by'amashanyarazi biramufashe. Nta n'ikintu bari gukora. Kumva ibintu by'amashanyarazi biramufashe akumva ngo hari ibintu birimo biramukubita mu mubiri wiwe uyu ngiyi nacyo muri yangara wo turabaza ya akira byose icya kintu kibi yakirimo imbere cy'isi ntayo oh imbere cyo yaje ntago ndangu ibintu by'intoranye gusa nta kindi bya kintu kintu cyo aso ndabaje Je ne sais pas si tu as vu ça. Ok. Tu as vu ça? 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 Tu as Je ne sais pas si tu es un homme. Ça va, tu l'as vu ça?
n'ubutaha muzagaruke ni karibu sawa eh kujya mpaka Koko, no maganza, urabona nakuba ukubwira nabi cyangwa ariko hari ibintu mba ndeba nkabona birambabaza. Umwana nk'uyu nguyu agomba kuyinkoraho. Babagira ndeka w'umwana se nge ndumwana. Ngo ziba. Ugeze aho mbira ngo nzibe. Ziba. Ese muko? Kubera umwana w'umukobwa uri muri uru rugo. Ziba. Abatwaye iki? Ndakubaze ko ntafite wambaye. Uwe kumba n'intoki zawe zambaye bisa ko nabi. Ugishuzira igihe. Kandi buri wese agira igihe cye. Ubu ni ngombwa kuko kwa kanya dupfa impeta y'umwana w'umukobwa nanjye gabanyijwe ntukabwe nk'inzogera cyangwa ipendo ryo mu bapolo uragumiwe numiye ku ziko njye ntago ndeba ishanura vi yambaye impeta ebyiri nta n'imwe ufite ejo araje adukurana ubukwe ahangaha mwese muturamye ahangaha wangije we impeta nyine n'umwana ashaka ko yambara impeta atayambara si umukobwa ndashaka izo ntoki mimi nutirinde amabwire ya mama wagira w'intuka intoki amabwire ya mama se mama kari wundera ni wowe undera utangiye no kuba kukumfataho ngende kandi wawe nange ndi mukuru wawe akunda kuba nutanyima umwana azakuba hate ngenda kuba ahubwo ukanyiba uzo nshinga hejuru wowe usukuru rugo usibite ndagusabye mbe mbere ntere bitugu niba uyu wahanze mbere ntere he telefone ngiye mbe mbere ntere bitugu ariko rero Mimi, ni wendi kubwira ko uzaba ufite bebe. Sorry. Bebe. Hey! Asundi, uri aho we muravukana. Ntabwo mbizi mwana. None se mani reka nkubaze. Ani izi uko bamuroze? Ani bashobora kuba baramutamitse uburozi bwa nyina noneho bwa mama yake. Nkamani, ibaze noneho ukuntu byoroshye ari ugusomana gusa. Ibaze baryamanye oya ari ibingi bakundi bagukoma tatu urumva yahita agenderako uzi bamutandarishije ngo wamuroze yamuroze nyine ko batamujya mu maguru bamugiye mu maguru yahita amabyi yawo minara mana none ikintu kinera ubwoba nuko ari nako kazi kanjye mana kumujya mu maguru oya si mana gutuma nta muhungu uza kumutereta gutuma nta muntu numwe bashobora kuryamana kubyumva ibyo byose by'ibigini bigenda bikamufata bingaruka aho ko nakoze akazi nayo bishobora no kumviramo kwiruka none se nyine uwo urumva amaherezo ari aya mwana urambe rero ni ukumushakira ibiti ubwo bamuroze nyine umutipe bakundana si byo nimba basomana agahera umwuka mani bikamufata bikamujwigiriza akajwigira Ura mwana nina mwiza buri agiye gupfa zize ubwiza bwaraye uzise mabuja kimakazi ukuntu nahise mubwira ngo ukuntu ngari ikiyobe mabuja arambwiye ngo gasopa ngo niba ngo nawe ari ibyo bikuze ngo nkwirukane mitana ndankani nyamu ubugomere gamani imbwa yarashutswe irapfa no mugani nyarwanda kandi uwo mugani ugana ikiri hose ushona ehho bya gucanga none se ubwo hudu biragenda bite waraye hani azapfa rero nuwongera akwemera gatipe kinjiramo kwa kundi kabana gucunga kakamwinjira kakajya kumukoma nise wamfashije mana amfashije akaniga twakaniga twagategera mu nzira basumfashe gafite nk'ibiro bingaho geranyije ngenza mwereka ko yadanje nyine
gashobora nko kuba kangana mana ariko turi babiri nako katunanira ni izina ry'Imana mavi niba unkunda basi udashaka kumbura akazi kanje fasha basi niyo twakanye akunda kuza ryari ngo tumushakire imigozi nyine ngiye na twamuhambira niyo umuntu yamuzirika yibuye akamunaga mu mazi ntago yavamo nikagaruka nzahita ngo wamagara ntago kajya kamara n'iminsi n'ibiri kataje yangira gutya ani akambeshye cy'udufaranga asanga kaje ahubwo nyaro kujyaho mudasanga bamuriho man chapu uzamamagara n'ugasanga wallahi mani mavi fasha mani nabura akazi kanye basi mbabarira nubwo nakwishimiye ariko nabo nakivuza kubura akazi fasha basi nabura bari ruka ngije gutekeranya ko bujasha genda bamaye wowe dore utunzwe ninda nk'inturu ayaya ngagusa uri azana pfu maze Merci. Ganza kundi kintu biti. Tafite fero wange twa gara. Okay. Sorry. Karibu wacu rero. Ah, stari. Arahari. Akusura mbuwe na kukinisho kukini. Arahari. Kukinazi. Akukanyazi. Chani. Keti. Nice.
Kintu nakubwiye afite cash. Biranza bakubanda bya drone cyane. Afite cash ize afite akazi afite imodoka aritwara afite moto eshanu mu muhanda zimuvirisa. Akurusha iki? I'm going to go to the house. Katie! Hey! Waje nakubwira shu? Bro, mbabariye ndakwinginze. Kubwo inyungu za Ania ndetse n'izawe. Mbabariye usohoke hano ugende. Umva reka nkubwire. Basi ihangane. Basi. Mvangara ku basi mbonare muzima. Breda, ntabwo nakubeshye. Bidasabye za mbaraga bidasabye gushwana mbabari rusoke hano ntabwo dushwana dufite koko hatagira n'umuntu gusanga hano n'ibintu bibere yanga ese ari ikintu kimwe maze wowe ndamwishe wowe ibyo ukoze ntabwo ubizi mana ndabizi uramukunda n'ukuri pe ndamukunda so niba ushaka gukomeza kumubona no gukundana nawe mbabari rusoke ibyo ndi kuvuga uri kubyumva ndakumva ntabwo nanze kukumva rega ibintu ukoze ni ikibazo gikomeye cyane Imana birakaze ku rwego wowe udashobora kubyumvamo okay basic ikintu cyonyine ushobora kumfasha tukiri batatu ni ukuri ntabwo nshaka kongera gusira nawe usibyo ese uzi ikibazo hano yajya agira hano shaka ikibazo cyiza kandi icyo dufite ni kimwe cyonyine nuko mama yamuje gukunda hari ikindi nta kindi kibazo uzi afite asha ntacyo pe mani tugende mubwire we mubwire ntuboruse imbere mubwire mani oya mbwire komeze bite Man, nkuko ubibonye hano yararwaye. Yararwaye arwaye iki? Hano yararwaye kandi ntago arwaye izi ndwara zisanzwe. Yararwaye kandi ntago arwaye indwara zisanzwe. Mbese man, niba nawe ufite amaso ureba, niba mwarimu uri kumwe ari muzima ubona nta kibazo afite. Yego. Wagerageza kumushyira muri modoka ubona abaye kuriya. Ntabwo ushobora gutekereza ko hari n'ikindi kibazo yaba afite. Ariko si n'ubwa mbere bibaye. Aha ubwa mbere aha ahubwo iyi nanjye ubundi bibaza ni ikihe kibazo nyine afite buri ubundi witwa nitwa Ganza Ganza reka nkubwire mani ngiye kukubwira ibanga ibanga rishingiye ku kazi kanjye ni ukuri umva nanjye uko ari ibanga ndari kubikira kandi nagura n'akantu mani mpamvu ngiye kuri kubwira ni uko nyine umukunda kandi ndabizi nyine ukuntu urukundo rumeze Mani buri ureba Ania mama we yamutanzemo igitambo ngo ntabwo numvise neza ni ukuvuga ngo Ania mama we yamutanzemo mama we bwite yego Mani ni ukuvuga ngo Ania ntabwo yemerewe gukundana ntabwo yemerewe kujya mu rukundo ntabwo yemerewe kugira ibyishimo bishingiye ku rukundo agomba kugira nyine agomba kubaho kuriya nta boyfriend nta mugabo bamutanzemo igitambo kwe ngo adakundana yego ubumora n'abashyitsi raho neza karibu
Wowe se usibye kuba witwa Kate ariko nge nitwa Camarade Elise ariko izina ry'umugi banyita Fax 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 ni umuntu ki wahe ukorera he bese tumenyane byimbiki bo fite company icuruza amamodoka inayakodesha neza ariko nawe umeze neza urakoze urasa neza wambaye neza yo ubundi kubona umukobwa mwiza ufite ibyo bintu mu kanwa ariko subaye subibona nabyo eh yeah babyita ngo nama uruteri I'm going to go to the house. Batanze umwana wabo ukinege anje ntabwo nimwe byumvikane ko ngere bamufata mutambo mu gitambo kwa ngo n'imitungo imitungo yose afite kuno kwera anje ngo nawe urumva igitambo babategetse ko anje atagira atagomba kujya muri relationship tumani bira bintu byo kuza n'ufata n'imbaraga ngo usohora bro nakazi kanje mane ndakumva none nge impamvu nkubwira ino banga ishingiye ku kazi kanje nuko mukunda umuntu mukunda wamfasha kugira ikintu dukora nyine tukarukura uriya mwana w'umukobwa man bro icyashoboka cyose bitewe n'ingano y'ukuntu mundani nagikora ahubwo wanyemerera ukamfasha nzanaguhemba pe kandi nzabikwitura ukambwira ukuntu bamuvuza kanza mane naba nkubeshye kose kuko nange umba mbizi mba narabikoze kera kunyine nawe uragenda ushakishe kuko nange ndi gushakisha ubaze umuti nk'umuntu usobanukiwe ikibazo icyo uzagwaho icyo nzagwaho nyine tuzafatanya nyine turebe ko yakira hano bera mbere wakoze tibyo
gusa kinkomo ariko ngiye kugerageza ndambagaye cyute nabavandimwe sibyo mbabaza umuntu warozwe ku nguko bakamutanga mu gitambo sibyo icyamuvura cyane kandi nitekurwa ngo rugamba even if ni byaza imiryango gusa nyine imana kintu nyine ugomba kumenya n'umubwiye bishingiye ku kazi kanje ahandi hantu byakumvikana bisobanuye kubura akazi kanje twemeze cyakubyiteho nyizera sibyo kuko nawe ejo nejo bundi ko kabura ntacyo byamfasha kandi ngiriye neza sohoka rero ibanga rikiri rya babiri ariko bro buretse ukamubwira ikindi kintu urumva biragoye kwicara n'umukobwa mwiza nkawe nawe uri gukabya maze ndumva ndi nashyushye ni njye waruje gusura cyangwa ni mushuti wawe waruje gusura ushobora gutera ibuye rimwe rikica inyoni ebyiri ugiye kumpuza n'umwana wanjye uruvuga ngo uruje gusura umukobwa wanjye none uteye ibuye rimwe rifashe na nyina wawe umukobwa wawe se kindi tante we ukamusha fresh air gutya ni kuri kw'imana yo mwishu ni jisho rya mukundi Kate yes bwa mbere nkubona nabaye nkubonekewe kubonekerwa kubonekerwa gusa meze nk'umuntu wagiye mu ijuru ntabwo nagira amagambo meza kurusha abandi basore bose mwawe gusa ikintu nimba kimwe nakubwira I love you ufite n'akazina keza uzi izina Kate icyo risobanuye ni izina bakunze kwita Abataliyani kubera yuko mu Butaliyani hari ibuye rihenze cyane muri tirano shari kuri ubu batera imitoma rwose simbi Kate iyo nza kuba Kristo naza gupfira abantu nari gupfira Kate wenyine Kate, umukunzi. Kate, I love you. Buriya uramutse uryamanye na Annie yahita apfa. Ngo? Yahita apfa? Turyamanye yahita apfa? Mana ya. Bivuze ngo nagura murongo ngo mugire umugore wanjye. Mu gihe cyose atararogorwa mane kamwereke sibyo mbabarana n'ubikora nk'ubikorera ndakwingiye ngiye mbirimo bro narabitangiye kabisa sawa zana ari bitiri ku mike gusa kamugeza aho ariko nabi Ha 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 ha!